Ndabasuje bene data, amahoro y'Imana bane namwe aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ibiteho kandi bagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Turagushimye Imana nziza, tugushimiye neza n'urukundo rwawe, dushimye ko wabanye natwe ukaturinda. Twaba tugeze aya masaha turi amahoro, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Tugeze imbere y'ubwiza bwawe, duciye bugufi, tweze tubabarire ibyaha n'ibicumuro mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira ubane natwe muri uyu mwanya wo kumva ijambo ryawe, unyemerere nkubere mikoro wivugire, kandi utwemerere uyu mwanya w'umumaro ntube impfabusa. Ijambo ryawe rigira aho ridukura n'aho ritugeza mu izina rya Yesu Kristo. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze mu izina rya Yesu. Dutumiye Mwuka Wera kugira ngo anze ategeke mu ruhande rwacu, icyubahiro n'icyawe n'iteka ryose. Amen. Tugiye kuza dusoma ijambo ry'Imana dusanga muri Yesaya ibice 57 kuva ku murongo wa 15 kugeza ku murongo wa 16. Twongere dutaruke duhere ku murongo wa 19 kugeza ku murongo wa 21. Reka nsome mu izina rya Yesu. Nimwumve uko iyo iri hejuru cyane ituye ahahoraho ivuga, izina ryayo ni uwera, ikavuga iti, aho ntuye ni hejuru kandi harera. Mbana n'ufite umutima umenetse, wicisha bugufi, kugira ngo mpembure imyuka y'abicisha bugufi, mpembure n'abafite imitima imenetse. Sinatongana iminsi yose kandi sinahora ndakaye iteka ryose, kuko imyuka n'imitima naremye byashirira imbere yanjye. 19. Ninjye urema ishimwe ry'iminwa ngo amahoro amahoro abe kuri kure no kuwo hafi, nanjye nzamukiza, ni ko Uwiteka avuga. Ariko abanyabyaha bameze nk'inyanja izikuka uko itabasha gucyayuka, amazi yayo azikura isayo n'imivumba. Nta mahoro y'abanyabyaha, niko Imana yanjye ivuga. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bene data, niryo jambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima uyu munsi. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo nimwumve uko iyo iri hejuru cyane ituye ahahoraho ivuga, izina ryayo ni uwera, ikavuga iti, Imana ishimwe. Bene data, Imana yacu iri hejuru, nimwumve ikitubwira ngo izina ryayo ni uwera. Kandi ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo mubabera nk'uko waduhamagaye ari uwera, kandi ngo twiboneze nk'uko waduhamagaye aboneye. Birakwiye ko twiboneza, tukikuraho imyanda yose, tukikuraho ikizinga cyose ndetse n'umunkanyari, kugira ngo duse n'uwaduhamagaye, duse nka data wa twese. Dukwiye abamenye Imana bakwiye gusa nayo, abamenye Imana bakwiye gukora ibyiza, kuko iyi Mana yacu irakiranuka mu bintu byose. Imana yacu irakiranuka, natwe rero dukwiye gukiranuka tukababera nk'uko nayo ari iyera, kandi ngo naho ituye harera. Imana ishimwe. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo Imana yacu ahantu ituye harera, nta muntu utera uzabasha kugerayo. Niyo mpamvu mbenginga kugira ngo natwe twiyeze, duhore twezwa buri munsi, kugira ngo natwe ubwo data wa twese azaduhamagara tuzagera iwe mu ijuru amahoro, kuko natwe tuzaba twera, kuko hatuye harera, uwanduye ntago azagerayo. Imana itugirire neza. Ngo aho ntuye ni hejuru kandi harera. Imana yacu ituye hejuru, iri hejuru ya byose, ituye mu ijuru, kandi ngo aho ituye harera. Natwe niyo mpamvu dukwiriye gukora ibyo ishaka, niyo mpamvu dukwiriye kwiyeza, kugira ngo natwe ubwo tuzamusanga, ubwo tuzasanga data wa twese, natwe tuzagende twera. Imana ishimwe. Ngo mbana n'ufite umutima umenetse, wicisha bugufi, kugira ngo mpembure imyuka y'abicisha bugufi. Imana ishimwe. Bene data, Imana yacu ngo ibana ngo n'abafite umutima umenetse,
Imana icyo yishimira ni umutima. Imana icyo yishimira ni umutima umenetse. Imana icyo yishimira, oh haleluya, ni umutima wicisha bugufi. Birakwiye ko tugira imitima imenetse, tukirinda icyaha n'igisa nacyo, tukirinda ikibi n'igisa nacyo, tukirinda ikintu cyose cyadutandukanya n'Imana, kugira ngo Imana ibane natwe kandi twishimire. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo nkunda abankunda kandi abanshakana umwete bazambona, ngo ubukire n'icyubahiro ngo biri iwanjye. Imana ishimwe. Bene data, Imana yacu ishaka ko tuyishakana umwete, kandi nuyishakana umwete uzayibona, kandi ngo ubukire n'icyubahiro biriva ku Mana. Icyo usabwa ni ugukora ibyo Imana ishaka, icyo usabwa ni ukugendera mu nzira nziza. Nanjye nicyo nsabwa, ibindi byose izabigenza neza. Imana yacu rero ngo ibana n'abafite imitima imenetse. Mwene data, nagira nkubwire ngo icyo Imana igushakaho ni umutima umenetse. Icyo Imana igushakaho ni uko wicisha bugufi. Icyo Imana igushakaho ni uko ukora imirimo myiza. Icyo Imana igushakaho ni uko ukiranuka. Icyo Imana inshakaho ni uko ngendera mu nzira nziza. Icyo Imana ishakaho ni uko nkora ibyo ishaka. Ibindi byose ni ubusa. Imana yacu ishimwe, Imana yacu ishirwe hejuru. Ngo kandi ngo ndetse n'abafite imitima icishiye bugufi, abicisha bugufi. Ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo hahirwa uwicisha bugufi kuko azashyirwa hejuru, ngo ariko uwishyira hejuru azacishwa bugufi. Bene data, nagira ngo mbabwire ngo mureke kwishyira hejuru, ahubwo nimwicishe bugufi, kuko umwami wacu nicyo ashaka, kuko Imana yacu nicyo idushakaho. Nimwicishe bugufi. Kandi ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ngo ingororano ye n'ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Imana ishimwe cyane. Bene data, nagira ngo mbabwire ngo nitwicisha bugufi tukubaha Uwiteka, ingororano yacu ni ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Turi mu isi tuzagira ubukire n'icyubahiro, ikiruta byose tuzabone iherezo ryiza. Imana izaduha ubugingo. Nimureke rero twicishe bugufi kandi twubahe Imana, ariko kugira umutima umenetse. Bene data, nimureke tubahe Imana ahagaragara n'ahatagaragara. Icyo Imana idushakaho ni uko dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose tuzabyongererwa. Mwene data, nagira nkubwire, shaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, wicishe bugufi, ukora ibyo Imana ishaka, ibindi byose Data wa twese azi ko ubikeneye, Data wa twese arabishoboye, kandi Imana twizeye ni inyamaboko, ishobora byose. Oh haleluya, ni umugenga wa byose, kandi ngo ibasha gukora ibiruta cyane ibyo tuyisaba. Mwene data, ndagira nkubwire ngo wicishe bugufi, wubahe Uwiteka, ingororano yawe ni ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Icyo Imana idushakaho ni uko tugendera mu nzira nziza. Icyo Imana idushakaho ni uko dukora imirimo myiza, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo Imana yaturemeye imirimo myiza muri Yesu Kristo, iyo yitegure kera kugira ngo tuyigenderemo. Bene data, birakwiye ko dukora imirimo myiza, birakwiye ko tugendera mu nzira nziza, kuko Imana yacu ishaka ko tubabera nk'uko nayo ari iyera. Ngo kandi ihembura abafite imitima imenetse, igahembura n'abicisha bugufi. Mwene data, nicyo nakubwiraga, ndakubwira ngo nuwicisha bugufi, ukubaha Uwiteka, ukagira umutima umenetse, Imana izaguhembura, Imana izagushyigikira, Imana izabana nawe. Icyo usabwa ni ukwicisha bugufi, ukubaha Imana, ubundi ibindi byose uyibirekere, izabigenza neza. Ishobora byose, nta kinanira mu gihe cyashyizweho. Ihangane, ukomeze ukiranuke, ingororano ni nziza. Imana itugirire neza, Imana ikomeze itwiteho. Nimureke rero twicishe bugufi kandi tugire imitima imenetse, dukomeze dukora ibyo gukiranuka. Imana izajya iduhembura buri munsi, kandi izajya iduha imbaraga buri munsi. Kandi ngo Imana yacu ngo ntago yahora itungana iminsi yose, ngo kandi ntago yahora irakaye iteka ryose. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo Imana yacu ntago yahora itonganya. Nimureke tuyumvire, twumve icyo dushakaho. Nimureke tuyumvire, twumve iki twifuzaho, kugira ngo
tutayirakaza, kuko Imana yacu yadukunze urukundo rwinshi rutagira akagero kandi rutarondoreka. Ndagira nkubwire mwene data, Imana yacu iragukunda, Imana yacu irifuza ko wazabona iherezo ryiza. Icyo usabwa ni ukuyumvira, kuko iravuze ngo ntago nzahora ntongana iminsi yose, ngo kandi sinzahora ndakaye iteka ryose. Reka kurakaza Imana rero mu byo ukora, reka kurakaza Imana mu byo uvuga, reka kurakaza Imana mu migenzereze yawe, reka gutuma Imana ibabara kandi yarakuremye igufiteho inyungu, yarakuremye igutezeho umusaruro. Yumvire ukora ibyo ishaka, nanjye nyumvire nkora ibyo ishaka. Niki dushakaho, ibindi ntibitureba. Izajya ihora duhembura iminsi yose nitwumva icyo ishaka, nitwumva icyo dushakaho, nituyumvira. Ni ukuri ntabwo tuzakorwa n'isoni. Imana ishimwe cyane, kandi Imana ikomeze itugirire neza. Ngo ni njye urema ishimwe ry'iminwa, ngo amahoro amahoro abe kuri kure no ku hafi. Imana itugirire neza. Bene data, Imana yacu niyo irema amashimwe yo mu kanwa kacu, niyo ituremera amashimwe ya buri munsi, niyo iduha amahoro, niyo yemera ko tubona amahoro. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo amahoro nyakuri ava ku Mana. Abantu bagerageza kuyashakira ahantu henshi hatandukanye, ariko twumvise ko Imana ari irema ishimwe, kandi ishimwe rifatika, kandi ishimwe rivuga imirimo n'ibitangaza, kandi niyo yemera ko amahoro agera ku bari kure n'abari hafi. Imana ishimwe, kandi Imana ihabwa icyubahiro. Amahoro dufite none akomoka ku Mana. Imana itahabaye ni ukuri byaturangirana. Niyo mpamvu mbwira umuntu wese kugira ngo yaze mu Mana, kuko niho hari amahoro atajya amarwa n'ibihe, niho hari amahoro ahoraho iteka, niho hari amahoro atajya ashira. Ahandi hose umuntu wese yagerageza gushakira, ndagira ngo mbabwire ngo aho ngaho ni umusenyi, aho ntibyizewe, kuko ayo ngaho ajya arangira, ayagira garanti. Ariko ayacu ava mu Mwami wacu Yesu Kristo, ayacu ava mu Mana Data, ntajya arangira, ahoraho iteka ryose. Imana ishimwe. Wowe utari waza mu Mana, ndagira nkubwire ngo uri mu gihombo. Ngwino mu Mana, kuko tuboneramo ibyishimo, tuboneramo amahoro atabonerwa ahandi hantu. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Ngo niko Uwiteka ngo avuga, ngo ariko ngo abanyabyaha ngo bameze nk'inyanja izikuka uko itabasha gucayuka, amazi yayo azikura isayo n'imivumba. Imana itugirire neza. Bene data, ngo umunyabyaha ameze ngo nk'inyanja izikuka. Iyi nyanja isa iyo hajemo umuyaga mu nyanja, imyanda yose iri hasi irazamuka ikajya hejuru, amazi agahinduka ibiziba. Iyi nyanja yajemo umuyaga, amazi yose ahita, iyo myanda isayo yose irazamuka, amazi agahita yandura. Ngo niko umunyabyaha ameze. Ariko bene data, ndagira ngo mbabwire ngo mureke tureke icyaha n'igisa nacyo, twirinde ikibi n'igisa nacyo, twirinde ibintu byose bitwanduza, tubireke, tubite. Mwene data, ndagira nkubwire, ikintu cyose cyatuma utandukana n'Imana, ikintu cyose cyatuma utera Imana umugongo, kireke, gite, kijugunye, ubundi uze mu Mana, ubundi igukure mu gitabo cyo kurimbuka, ikwandike mu gitabo cy'ubugingo. Kuko ijambo ry'Imana rikomeje ritubwira ngo nta mahoro y'abanyabyaha, niko Imana yanjye ivuga. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo nta mahoro y'abanyabyaha. Uri mu byaha nabireke, uri mu bibi nabireke, uri mu ngeso mbi nabireke. Ni ukuri mu byaha nta cyiza kibayo, mu mwijima nta cyiza kibayo. Ibyiza biri mu mucyo, ari mu Mana yacu. Imana yacu ni umucyo, Imana yacu ni urukundo. Mu Mana haberamo ibyiza. Niyo mpamvu mbinginga ngo mureke ikibi cyose, mureke ikintu cyose cyabatandukanya n'Imana, nanjye ndeke ikintu cyose cyantandukanya n'Imana. Ibyo byose bitwanduza, izo sayi izamuka mu nyanja, ibyo byose bitwanduza, tubite, tubireke, kuko ibyo ngibyo
nta cyiza cyabyo. Bene data, ndagira ngo mbabwire, nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mureke ikibi n'igisa nacyo, kandi ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nta mahoro y'abanyabyaha. Bene data, nta mahoro umuntu yabonera mu byaha, reka ntibishoboka. Abantu bagerageza kwiha amahoro, biha amahoro mu mutima, ariko ndagira ngo mbabwire ngo nta mahoro y'abanyabyaha, nta mahoro yo mu byaha, nta mahoro yo mu mwijima, kuko mu mwijima haberamwo ibibi byinshi. Nimubireke ubundi muze kwa Data wa twese, arabashaka kandi arabakunda. Icyo waba warakoze cyose, inzira yose waba waraciyemo, aracyari ku ntebe y'imbabazi, ateze amaboko ngo akwakire. Emera uce bugufi, uze agufate ukuboko, uze agukure mu gitabo cyo kurimbuka, akwandike mu gitabo cy'ubugingo, kubera ko icyanezeza Imana ni uko twakandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Mwene data, ndagira nkubwire ngo inzira yose waba uri gucamo, haranira ko wandikwa mu gitabo cy'ubugingo, kuko ibindi byose ni umusenyi. Imana ibamere umugisha, kandi Imana ikomeze ibiteho, ariko muzirikane ko impano y'Imana ari ubugingo buhoraho. Bene data, nimureke duharanire ubugingo buhoraho, tuzabona iherezo ryiza, tuzabe mu ijuru ry'amahoro, aho tuzanezerwa iteka. Imana ikomeze ibagenderere. N'umuntu utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, namwakire. Igihe ni iki, ejo ntabwo tuhazi. Mwakire, kuko niwe tuboneramo ubugingo, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Imana ibamere umugisha. Reka dushime Imana kubwira ijambo. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ku ijambo ryawe ryiza ritwibutse ko uri uwera kandi aho utuye ari ahera. Natwe rero duhe kuba bera, uduhe kwiyeza, kugira ngo tubashe gusa nawe mu mirimo dukora, mu byo tuvuga, mu byo dutekereza. Uduhe kuba bera, kandi uduhe kwicisha bugufi no kugira imitima imenetse, kuko ngo ubana n'abafite imitima imenetse ndetse n'abafite imitima yicisha bugufi. Mwami, duhe kwicisha bugufi buri munsi, kugira ngo ubashe kutwishimira. Abankurikiranye biteho, nabo bahe kwicisha bugufi, bahe gukiranuka, bahe kwiyeza nk'uko nawe uri uwera. Mana, ndabasengeye abarwayi bakize, bafite intimba n'agahinda, baha amahoro y'umutima. Komeza wagura umurimo wawe, ugabanya abarimbuka, wongera abakizwa, mu izina rya Yesu Kristo. Wakoze kwabanye natwe, twemerere Mwuka Wera aherekeze iri jambo rikora icyo wagambiriye. Byo tubisenze twizeye mu izina rya Yesu, amen. Mwakoze cyane. Imana ibiteho kandi bagirire neza, kiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo. Naho ubutaha, bye.